c'è un divile anche vari akazi wanjye mu rugo agasoma misa agafatanya n'abandi basaseridoti ndetse akajya no mu birori mu rugo tukajyana mu birori bakansabira umugisha hanyuma agataha reka mvuge uriya Jerome uriya Jerome aturuka ku Nyundo twamaranye iminsi ingahe mu rugo iminsi itatu ari mu rugo turi kwishima mu byishimo n'uyu muvandimwe nawe atanazi twasaba gusa rero hari n'abandi bo mu nshuti za Mutagatifu Clara hari abaturutse i Nyanza hari abaturutse i Butare abo bose twamaranye iminsi mu rugo mbese uko bangana bari nka bangahe ibintu byanjye bari babigize ibyabo hari n'abandi bavuze bati mutesi ntiduhari ariko turagufite ku mutima wewe n'umuryango we turakuzirikana turagukunda nuko bakanyandikira akamesaje keza abandi bati nubwo tutaje reka tuguhe agafanta ibyo byose ndabashikengumubabare ikirundi hari igihe cyiza kuko maze igihe ndigukorera ibijumbura amaparuwasi y'ibijumbura iyo mpari mvuga ikirundi kanshitse rero mwabyihanganira ni muri ubwo buryo rero nshimira buri wese aho yakuye abishobora gusubizemo inshuro ijana zirenga uyu rero nawe dufitanye ubuhamya bukomeye cyane twabanye gutyo Imana yaduhuje kuko ibishaka ariko abenshi batabishaka sibyo none mbere no ku muryango wanjye si n'ibyo gusa uretse n'umuryango twageze tumaze gushyingirwa papa amaze gupfa mama amaze gupfa hari n'abandi baje babyivangamo hano n'umupasiteri wanyisangiye arambwira ati Modeste ndagusabye wambare uriya mudamu wawe ukamwiruka mbese kubera ati uriya mudamu wawe umenye ko agiye guca mu rukiko papa wawe agapfa mugiye gushyingirwa mama wawe arapfa ati uriya rero ati yabivugaga mu yindi mvugo ntavuga nirinze kuvuga ati uzamwirukane navuga ariko se ko nanjye nzapfa nawe ugapfa uriya niwe wazanye urupfu ariko gihe nari mbizi kuko hari byinshi nari nzi ku mibereho y'ubuzima bwanjye hari ukuntu ugendana n'imana bikagenda igufasha hari byinshi byatumye ngira ukwemera ndihangana sibyo none tubana nawe ndi ikimuga ndwaye iki ko ndwaye igifu ndwaye n'umutima nari maze imyaka itatu ntarya umunyu ntanywa ntarya n'amavuta ibyo rero tubigiyemo byabatinze ahubwo igihe tuzaba ubuhamya twigeze no kubutanga kuri radiyo Mariya cyane ko twashyingiwe nta ntebe tugira nta sahani dufite nta gitanda dufite twari dufite umusatsi wacu dufite isafuriya dutekamo tukariramo twibereye umucyo gusa twari twavuze tuti ikintu twanze cyonyine ni icyaha ariko amasakaramentu ntahubwo ntacyatuma tudashyingirwa ntacyatuma tutagira gute ibyo byose ndajya nambwira Valensi Padiri Valensi niwe wadushyingiye atwigisha n'umubano ndamwenyura ati watwara ukazadushyingira twenyine ko nta n'imyenda yo kwambara dufite nagize amahirwe mbona agashitingi agashitingi niko nari mfite nako nkabonye mbura ahantu ngashinga kuko nta kibanza nagiraga ariko umuntu arambwira ati Modeste wazaje imbere y'umuryango wanjye ukajya ko kakwirwa ukakahashyira uyu nguyu rero mbaga ugiye kuba wowe ukuntu twaganira ku by'ubukwe bwacu ukuntu twize umubano ukuntu twashyingiye ukuntu twabanye turera barumuna banjye kuko ari umuntu ari barindwi mama yansigiye utwana tubiri dutoya twombi n'abandi bakurikira twabareze rero njye n'uyu turabarera bariga barakura mbese ubu ni bakuru ubu rero tugiye kuba ubuhamya twararanga nta byinshi navuga ahubwo ndashimira mwebwe mwese by'umwihariko abatumye uyu sheri wanjye agera aha ngaha tukaba duhagaze imbere yanyu kubw'ijambo ryanyu ryiza mwatubwiye muti uzaze nawe twe nubwo twaba tuti yubire nziza birahagije sibyo none none rero ndabashimiye nshimira uyu musaseridoti umuntu wacu ukomeje kutuba hafi ndetse agatera n'intambwe akatwegera mu buzima tubayemo hariya hirya hirya no hino reka rero navuze byinshi nawe muha akajambo agatoya agira icyo avuga ijambo ni ryiza ngera mu nama utagiyemo ngo nawe
nanjye najya hari